Karibu, Meridie 24 yongeye kubakira hano. Mfite umushyitsi mushyashya hano wabatemberereye, bakunzi banjye. Ni karibu cyane. Ariko uyu munsi ikiganiro kiri mu Kinyarwanda. Wakenya wenzetu hawatasikia leo maneno ya leo, but next time tutawawekea neno ya Mungu kwa Kiswahili. Uyu munsi rero nazanye umutumirwa wanyu Tarisisi, intore yo ku munsi wa nyuma. Karibu cyane. Imana iguhe umugisha kuri televiziyo yanjye ya Meridie 24, bayita Meridie 24. Murakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Abantu hano basuhuze, ubahe nawe ubahe ikaze, ubifuriza amahoro y'Imana. Dukomeze duhabwe umugisha isi ishire. Turabashoboje cyane. Abari muri Kenya, abari mu Rwanda, bari muri Amerika na Australia n'ibindi bihugu byose by'Uburayi ndetse na Afurika, aho bose turabasuhuje kandi nizere ko bari kumwe natwe muri iki kiganiro, natwe tubahaye ikaze. Imana iguhe umugisha cyane. Abantu banagiye benshi muri Amerika, bagiye baca benshi. Si ubu hari umuntu utakuzi Tarisi? Abatanzi ni bakeye. Abenshi bagiye bacaraza iri iwawe patanisho. Cyane. Ntekereza ko abantu bose barakuzi, ubu nta muntu utakuzi rwose. Abantu benshi baranzi, nanjye benshi ndabazi. No mu Rwanda ni uko. No mu Rwanda. Ni ahantu tuba twaragiye twandika amateka. Kandi twagiye twandika amateka mabi muri iyi si. Tarisisi rwose. No mu Bugande. Mu Bugande si cyane, ariko nk'abava muri Kenya bajya mu Bugande, abenshi n'ubundi barabizi, banyura mu maboko yanjye. Bamwe turaziranye benshi. Mbere ho ngikorera mu Rwanda n'ubundi najyaga njya i Bugande, ndahamya ko hari abanyarwanda benshi bari i Bugande turaziranye. Uyu ni umugabo w'igikwerere, ntabwo wabura kuba utazwi. Kandi ikindi, buriya njyewe nkwemerera nanagukundira, ijambo ry'Imana rikurimo. Ni karibu rero hano ubaganirize, gusa kugira ngo bize kugenda neza, ndaza kukubaza ibibazo bikeya bike bike, kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa aho bari hose. Kandi uzagira ikibazo mbo, iyo umuntu yigisha ijambo ry'Imana hari abahura n'ibibazo byinshi, kuko isi yo twese buri muntu afite kwizera, buri muntu afite kuko kwizera. Abantu ntago bizera kimwe, hari ibizera ibyabo, hari abizera ibintu bindi, abantu bizera gutandukanye. Ni ngo muri byo mu bintu rero uri buze gusobanurira abantu hano, uzagira ikibazo turizera ko azandika muri komenti akabaza, kandi ngashyiraho na nimero yawe, uzagira ikibazo akaguhamagara akakubaza. Kuko Yesu yasize avuze ngo mwigishe abantu ubutumwa bwiza. Ahasigaye abantu nibamara kumenya ubutumwa bwiza, babatizwe, Uwiteka azaza bajyane mu ijuru rye, yaremeye intore. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ndatangira nkubaza ikibazo cya mbere kigira giti. Ndatangira mbaza. Nagira ngo mbwire abantu badukurikiranye cyangwa se abazadukurikirana. Ntabwo tuje kwigisha abantu ijambo ry'Imana, ahubwo tuje kuganira ijambo ry'Imana. Oh, kuri gani. Abantu bose barigishijwe. Nibyo kimwe kizi. Abantu bose bari muri kristiyanisime yo ku isi, yego, baba abakristo, baba abayisilamu, baba abayehova, yego, baba adivantisite, baba pantekote, abantu bose bigishijwe ijambo ry'Imana kandi neza. Wategereje? Yego. Ikiriho ni uko tuje kongera kuriganiraho gatoya, kugira ngo twibukiranye. Ni ukwibukiranya. Urakoze cyane. Hanyuma tukagira n'ibindi tuza kuganira, wenda bindi by'umwihariko. Ariko nimba wahereye kuri ijambo ry'Imana, reka twibukiranye. Kuko ndahamya neza ko nubwo ijambo ry'Imana abantu baryiga buri munsi, ariko mpamya yuko abantu bose batarifata kimwe, yego, kandi bataryumva kimwe.
rero kubera iyo myumvire nituma abantu bakomeza kuriganira ni nayo mpamvu nawe ufite amatsiko kubera ko wenda hari ibintu ushobora kuba waranyumvanye cyangwa wumvanye abandi ukaba ushaka gusobanukirwa nawe rero nimba hari ikibazo waba ufite nko ku ijambo ry'Imana nawe wigishijwe nk'abandi wambaza nkagusubiza kandi ibyo ntazi tugasenga Imana ikazabidusobanurira urakoze cyane kuko nta muntu umenya byose niko bimwe ah tarisisi ikibazo cya mbere kiragira giti ubisi yose iri mu gishyika aho abantu bose bari kwigisha bari kwigisha kukuza kwa Yesu Kristo muri generasiyo yacu turimo baravuga ati Yesu araje nico kibazo nibyo niyo nkuri iriho kubu Yesu agiye kuza agatwara itorero rye njyewe ndabaza iki kibazo Tarisisi Yesu aza bwa mbere yaje Nazareti baramubamba ibyabaye byose twarabyigishijwe turabimenya asubira mu ijuru kuri iyi nshuro ya kabiri Yesu agiye kuzaza Yesu azagera hano ku isi tumubone cyangwa Yesu azahagarara mu bicu tumusanganire bizagenda gute gerageza utuganirireho muri makeya ijambo ni ryawe ikibazo mbarije kirakomeye kandi ndahamya ko n'abazabyumva kugirango tugiye gukorana bishobora kubakomerera ariko kandi byoroshye yego urabaza uti abantu benshi bari mu Kristo nuko twigishijwe tuzi ngo Yesu azagaruka yego nibyo koko Yesu azagaruka kuko ijambo yavuze rizasohora yego rero Mr. Sam Mr. Sam Yesu azaza yego ariko twigishwa ngo Yesu azaza Diriya jambo Yesu azaza yego riri muri bibiliya risobanura ngo Yesu azaza kera cyangwa se ahazaza yego rero riri jambo risobanura ngo Yesu azaza uyu munsi niryo turimo kuko natwe turi ahazaza rero uwo Yesu uzaza ahubwo yaraje ntibamumenye ya akaba ari hano ku isi Isi tegereje Mesiya. Yego. Mesiya bisobanura umusigwa. Yego. Ni nawe isi yose itegereje. Yego. Yesu yari Yesu uri ya Nazareti. Yego. Ariko kuza kwa kabiri kwa Kristo ntabwo Yesu azaza ari Yesu w'i Nazareti. Yego. Kuko Yesu w'i Nazareti ni umwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Yego. Bisobanura ngo ni Yesu umusigwa wari usigiwe kuza gukuraho ibyaha by'abari mu isi. Yego. Bantegera ndakumva kuza kwa kabiri kwa Kristo rero ari we Mesiya ntabwo azaza yitwa Yesu kandi kuko ntabwo azaba asigiwe kuza gukuraho ibyaha by'abari mu isi ahubwo azabaje gutwara itorero rye nk'intare mu muryango wa Yuda umutware utwara abatware umwami w'abantu yego afite izina rishya nk'uko byanditse muri Bibiliya ngo unesha nzamuha akabuye kanjye kera kanditseho izina ryanjye rishya ritazwi n'umuntu uwo ari we wese keretse ubihawe ibyo biboneka muri iyi mirongo kugira ngo abantu bataza gucanganyukirwa urumva ngiyi bibiliya hano niba wanakoresha ya telefone nta n'ikibazo nta kibazo turasoma nta kibazo turasoma reka nyishyire hano ni ya telefone ngiyi abantu babirebe ubwo uraza kujya ufata na bibiliya usomera abantu ndabanza ngusubize ibibazo bambajije turasoma bibiliya humura nicyo bibiliya ibereyeho ikindi kibazo warubajije ese azaza mu bicu nk'uko abantu babiteganyirije babiteganya cyangwa azaza ku isi tumubone twongeye tumurebesha amaso abantu Yesu yajyaga avuga amagambo abantu ntibayasobanukirwe uburyo Yesu agomba kuzamo nk'uko umurabyo urabwiza iburasirazuba yego ukagaragarira iburengerazuba uko niko kuza k'umwana w'umuntu kuzamera ni Yesu ubwe wabyivugiye none uyu utarajya kure umugani
ko uvuze ko ntajya numva abantu cyangwa abapasiteri bawigishaho usobanuye iki muri make uko kugaragara k'umurabyo ngo iburasirazuba n'iburengerazuba bisobanuye iki muri make iburasirazuba niho kuza kwa mbere kwa Kristo kwabereye kuza kwe kwa kabiri kuzabera iburengerazuba ntabwo kuzongera kubera iburasirazuba kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo umukiza azavisiyoni mu bantu badukurikiranye nta muntu utazi iyo jambo umukiza azavisiyoni akuriye muri Yakobo kutubaha Imana isiyoni ni hehe rero ni mu banyamahanga kuwe mugabane iburengerazuba bw'isi iburengerazuba bw'isi hehe mukahe gace uyu munsi wa none turimo kuvugana ni mu banyamerika latina n'abanyakarayibe amerika latina na karayibe niho ibure kuza kwa kabiri kuzabera iburengerazuba muri amerika latina na karayibe Yesu yaravuze ngo kandaho intumbire niho ni inkongoro zose mugomba guteranira uyu munsi wa none samu hari ahantu hari intumbi irimo itangaza ubutumwa bwiza bw'ubwami ibwira abantu ko bagiye guhindurwa ibwira abantu ko abapfuye bagiye kuzuka nta wundi muntu kuri iyi si uratangaza iyo nkuru nziza umuntu wadutangaje inkuru nziza ni Mareka Gaburiyeli byanditse hehe mu byahishuwe igice cya 22 umurongo wa 6 mu byahishuwe igice cya 22 umurongo wa 16 ngo njye Yesu umunye Mareka wanjye yego atangaza iyo nkuru nziza muri aya matorero kuri uyu munsi wa nyuma muri ha hazaza ya Bibiliya yavugaga uyu munsi wa none turi ahazaza Bibiliya yavugaga turi kumwe n'intare mu muryango wa Yuda umwami w'abami n'umutwa utwara abatware aje kwima ingoma ye hano ku isi imyaka 1000 abamutegereje ku bicu ni kuri televiziyo abantu bose bazabona kuza kwa kabiri kwa Kristo babirebeye ku matelefone yabo babirebeye ku matelevisiyo yabo nta muntu n'umwe utazamenya inkuru nziza ariko se mbere y'uko iyo nkuru nziza itangazwa ku mubumbe w'isi yose kuri uyu munsi wa none harimo haratangwa ibyo kurya by'ubugingo buhoraho turimo turarya kuri Imana yahishwe turimo turarya ku giti cy'ubugingo turimo turabwirwa amakuru Daniyeli yashatse kumenya 9:12 Imana iramubwira ngo igendere Daniyeli ibyo bintu biteganyirijwe abantu mu gihe cy'iherezo abo mu gihe cy'iherezo ni twebwe byasanze osambu nubwo abantu batabisobanukirwa twe turi ahazaza ibiri yavugaga sinzi nimba bisobanukira urimo ndabisobanukira urimo urabisobanukira none ubwira abantu ko bari bategereje Yesu kubicu twege urabona iyo usohotse mu nzu ugahagarara hanze kubicu tureba ni mu kirehe kandi abantu bose baravuga ko bategereje umwami wabo ugomba kuza kubicu ko bamutegereje kubicu ko ngo azahagarara hariya ngo akavuza impanda yamara kuvuza impanda ngo bose bakagira gutya bakamera amababa ngo bakaguruka bakagenda bakajya mu birere aba bantu bizera ko bagomba kuguruka bakajya mu birere tubabwire ko ubibeshye cyangwa muri make tubabwire ibicu cyo ni igisakuzo kwanza kiriya ni igisakuzo ni n'umugani Yesu yashatse kuvuga yabivuze ameza nk'ubacira umugani kandi ari nk'igisakuzo kandi yarangije kuvuga ubundi ari ukuntu ubwira umuntu ugamubwira nko mu mugani siko bimeze kera iyo warangije gusoza icyo ushaka kuvuga ariko we ntabisobanukiwe nk'uko ushaka kubivuga uyu munsi wa none perezida wa amerika aravuga twe tatumubona tutahagararanye nawe ari muri amerika aho uzi kubicu uyu munsi wa none ikintu kiraba ku isi tugahita tukibona hazarani aho uzi kubicura ariko kuza kwa mbere kwa kirisitu ntabwo iyo terambere ryari rihari Imana niyo yashatse ko iri terambere riza kugira ngo abantu bose bazabonere Mesiya mu ikoranabuhanga biciye muri za satelite ziba ku bicu n'ibyogajuru biba ku bicu kuri za televiziyo n'amatelefone yacu dutunze buri muntu wese atazagira icyo yitwaza ngo ntabwo yumvise iyo nkuru nziza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo tutarajya kure none ibyo bicu njyewe ngerageje kubyumva ndasobanukiwe ubwo n'abandi bumva hano wenda bazagerageza bumve none iyi mpanda yo izavugira ku bicu izi mpanda avuga ngo zizavugira mu bicu nk'uko babyizeraga ubwo nitubonera Mesiya ku mateleviziyo nk'uko bivuze ko bizaca mu masatelite iyo mpanda yo izaba ikivuze gute abafite ibyaga ahubwo bo bategereje imwe ubundi impanda ni zirindwi ariko hakazabaho impanda y'imperuka impanda ni zirindwi soma sifite bibiliya soma ibyahishuwe 28
ibyayishu umunani ukuhera ku murongo wa mbere wamfasha ukahasomamo gake kuri impuza yawe ibyayishu umunani tuharebe kugira ngo wenda dukomerezeho ntusobanurire iby'izo mpanda reka tusome duhere ku murongo wa kabiri mu byahishuwe igice cya munani umurongo wa kabiri haravuga ngo mbona abamarayika barindwi bahora bahagarara imbere y'Imana bahabwa impanda ndwi izo mpanda ruva ari zingahe ni impanda zirindwi impanda ndwi umva ni ya nyuma gasasa ariyo y'imperuka ngo haza marayika wundi ahagara ku gicaniro afite icyotero cyacuzwe mu izabu ahabwa n'imibavu myinshi ngo ayongere ku masengesho y'abera bose ngo ayishyire ku gicaniro cy'izabu kiri imbere ya ntebe ngo umwotsi w'umubavu mu kuboko kwa marayika uzamukana imbere y'Imana n'amasengesho y'abera bose aho kantu urakumvise ubu ni marayika ubu ni marayika Gaburiyeli uyu ni marayika Gaburiyeli uzana inkuru nziza ngo nuko marayika ajyana icyo cyotero acyuzuza umuriro ku gicaniro akijugunya mu isi hakurikiraho amajwi avuga n'inkuba zikubita n'imirabyo n'ibishyitsi imperuka igahita wumvise impanda zingahe wowe impanda zirindwi aba bakubwira gutyo se bumvise zingahe bo bazi zingahe abantu batwigisha banatubwira bavuga ko dutegereje impanda imwe izavugira hehe ku bicu tukamera amababa ngo tukagenda izi zindi se zo bazishyira baza bazivugije baza nanjye aba bamareka baza bazivugije wabwira abantu kugira ngo basobanukirwe abari mu rujijo byibuza gerageza ubaciremo wenda nubwo umwanya ari muto baciremo kuri makeya muri makeya basa inkuru ndende samu ni inkuru ndende wenda tuzabikorera ikindi kiganiro ariko reka nguciremo koma yanjye ho gatoya ariko sindi busome nushaka ko nzabikubwira byimbitse uzabitegura umbwira ati nsobanura kuri izi mpanda n'abamarayika bazivugije yego kuzamuka ukagera muri iki gihe cy'iherezo aricyo gihe turimo twebwe bimeze nka piramide marayika wa mbere yitwa Pawulo uwa kabiri yitwa Irene uwa gatatu yitwa Koromba wikwandika uzandika nyuma uwa gatatu yitwa Koromba uwa kane ni Luteri uwa gatanu ni Wisireyi uwa gatandatu ni Buranamu uwa karindwi ni marayika wa Yesu gahunda ikaba irarangiye ku isi abo ni abamarayika b'umwami wacu Yesu Kristo bagomba kuvuza impanda hano ku isi Pawulo niwe wabanje bivuga ngo kuriya Pawulo yigeze mwa kiriya gihe yari arimo avuza impanda yari arimo avuza impanda kubera ko n'ubundi twari ku munsi w'imperuka kiriya gihe ba Pawulo bari barimo ibihe by'imperuka byatangiye ryari kuva Yesu Kristo amaze imyaka itatu imperuka yaratangiye amaze imyaka itatu mu isi imperuka yaratangiye yabaye mu isi mu gihe cy'imperuka yego kubera ko ijambo ry'Imana avuga ngo kera Imana avuganaga na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu buryo bwinshi no mu nzira nyinshi ariko kuri uyu munsi w'imperuka Imana yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wa Yesu Kristo ari we yashyiriweho kuba umuragwa wa byose nawe wamenyesheje isi impore z'Imana ari bo twebwe abantu bavuga ko ibihe by'imperuka ngo byatangiye Yesu agiye mu ijuru akiri ku isi ari ku isi nibwo imperuka yaratangiye ku imperuka ni nk'iminsi imperuka ni ibinyagihumbi bitatu ni ikinyagihumbi cya gatanu ni ikinyagihumbi cya gatandatu ni ikinyagihumbi cya karindwi niwo munsi w'imperuka ni imperuka yatangiriye rero kuko nk'uko iminsi igize icyumweru weekend itangira kuwa gatanu kuwa gatandatu no ku cyumweru weekend ikaba irarangiye tugatangira kubara bushyashya aka kantu si ntabwo abantu batarimo batateweho ikimenyetso ntibabwiye ibi bintu ugiye kunshangamo gake avaga sasa ngendagira ngo tutarajya kurembaza akabazo wanga udusobanurire no kuri ibi by'iyi minsi ubushatse kuvuga ko uyu munsi turi ku munsi wa kangahe iyi si iri ku munsi wa kangahe uyu munsi turi ku munsi wa karindwi imbere y'Imana njyewe no mu gitondo hari ikiganiro numvishe umupasiteri umwe wo mu Rwanda yavuze ko turi ku munsi wa gatatu yampaye inka yanjye nje sinzi ukuntu yabivuze ariko we yavuze ko iyi si ubu tuvugana turi ku munsi wa gatatu yahereye Yesu ari ku isi cyangwa se amaze kugenda urabizi ko batangire kuri rimwe na none ejo bundi mu myaka mu bihumbi bibiri buriya bazi ngo isi yari imaze imyaka ibihumbi bibiri siko bimeze sawa none se mu gihe cya Aburahamu barashyira he mu gihe cya ba Mose ho barashyira he
mugihe se gerageza kumubabarira uhere ku munsi wa mbere yumve n'abagukurikiye nabo basobanukire babanze babisobanukire Samu umunsi umwe imbere y'Imana kuri twebwe n'imyaka igihumbi nagira ngo aka kantu abantu bagasora inyifu yego kuri twebwe n'imyaka igihumbi rero kuva kuri Adamu kugera kuri Noa isi yari imaze imyaka ibihumbi bibiri kuva kuri Adamu kugera kuri Noa iyo ni imyaka ibihumbi bibiri iyo ni imyaka ibihumbi bibiri imbere y'Imana ni iminsi ingahe ni iminsi ibiri bajyambara kuva kuri Noa kugera kuri Yesu Kristo isi nanone yari imaze imyaka ibihumbi bingahe ibihumbi bibiri bibaye bingahe ubwo ni ibihumbi bine iyo ni iminsi ingahe imbere y'Imana ubwo ni iminsi ine nkurikije uko turimo tubara kuva kuri Yesu rero kugera ejo bundi mu bihumbi bibiri isi nanone yari imaze imyaka ibihumbi bibiri ubwo bibaye imyaka ingahe ubwo bibaye iminsi ibihumbi bitandatu imyaka ibihumbi bitandatu imbere y'Imana ubwo ni imbere y'Imana ubwo ni iminsi ingahe ubwo iraho ibiti b'iminsi itandatu nkurikije uko turi kubara kugera muri bibiri rero imperuka igomba kuba ku munsi wa karindwi nk'uko byanditse mu gitabo cya Malaki ngo ku munsi w'Uwiteka umunsi w'Uwiteka ni umunsi wa karindwi ni naho yakoreye ibintu byose ngo igere ku munsi wa karindwi girite iraruhuka yakoze ibintu mu minsi itandatu ngo bigere ku munsi wa karindwi iraruhuka uwo ni wo munsi rero w'Uwiteka nizonye muri Malaki bica bitatu mirongo cumi n'icyenda titira avuga ngo ku munsi w'Uwiteka bagatangira avuga noneho ibizaba birimo kubaho sasa rero muri uriya mwaka w'ibihumbi bibiri imperuka yagombaga kubaho ariko ntiyabasaba kugira ngo ibyanditswe bisohore wa mugeni w'abari b'abapfapfa n'abari b'abanyabwenge wasohoye mu bihumbi bibiri uburetse gato yewe nigeze mbaza papa twigeze tuganiramo gake yego ndamubaza ati papa mu bihumbi bibiri ntiwari mukuru wowe uranashaje mu bihumbi bibiri byari bimeze bite ku byerekeranye n'uko twumvaga ngo isi zashira papa arangije arambwira ngo icyo gihe ngo nta n'umuntu waraye mu nzu nigeze mbaza n'umunyakenya hano muri iki gihugu cya Kenya turimo ambwira ko ngo no muri Kenya ngo ariko byari bimeze hari n'uwo mu Bugande nabajije nawe ambwira nk'ibyo yego muri macyo ubaje abantu bose bo ku isi bakubwira ko ngo mu bihumbi bibiri guhera ku itariki ya mbere mu bihumbi bibiri byikubitamo ko abantu bamaze iminsi ngo bataryama mu nzu none tuvuge ko icyo gisi yagombaga kurangira ntabwo ubundi urabona abantu turemye mu ishusho y'Imana abantu sanse yabo imeze nk'iy'Imana haburaho gato kuba bari bavuze ngo mu bihumbi bibiri imperuka izaba ntabwo barinjije kuko mu bihumbi bibiri imperuka yagombaga kuba Samu kubera ko iyi myaka ibihumbi bibiri ishize ku isi Imana yubura paje hakaba ikintu rero mu bihumbi bibiri iricecekera kandi ikintu cyagombaga kuba kuza kwa kabiri kwa Kristo kwagombaga kubaho ariko yaricecekeye none se wa mugani w'abari b'abapfapfa uvuga ngo iki ngo bageze aho basezeraniye n'umukwe n'isaha bahanye n'umukwe ko bahurira hariya mu birori ngo iyo saha umukwe arayica atindaho gato yabamenyesheje icyatumye atinda yabamenyesheje icyatumye ataza reka da ahubwo bose babonye ataje ngo bararyamye barahunikira wategereye ariko bari b'abapfapfa bazigama amavuta yabo mu matabaza yabo ariko abari b'abanyabwenge bazigama amavuta sori ariko abari b'abapfapfa amavuta yabo bayapfushije ubusa arashira bahanura ibinyoma bavuga ibintu bitari byo bitariho Imana idakeneye idashaka muri iki gihe cyerezo amavuta yabo arashira ko bose bararyamye bagira gute barasinzira sinzi nimba nkurikira ku kantu nge ndi kukumva ngo bigejeje mu gicuku cy'uwo munsi bumva induru bumva gasaku ngo umukoraje nimuhaguruke mu musanganire bose barahagurutse Samu ntabwo ubona ko abantu bose bahagurukiye kwakira umukiza mesiya abantu bose ntubona ko bari muri kristianisme bafite igishyika cyo gutegereza mesiya isi yose aho yaba ari mu Bugande mu Rwanda muri Amerika ubu umuntu wese arimo avuga ngo Yesu ngo ejo araje abantu bafite igishyika cyo kujya kwakira mesiya ariko se uwo mesiya bategereje azava azaza ryari azaza ate
urategera abari b'abanyabwenge rero bari bafite amavuta amatabaza yabo bazamenya ayo makuru bahaguruke bajye gusanganira umukiza bajye gusanganira umwami nanjye niteguye kuba zajye kumusanganira kwanza naramusanganira nanjye ndabyiteguye kandi nanjye naramusanganira umunsi wa none umwami w'abami n'umutware utwara abatware ari ku isi ari burengerazuba bw'isi muri Amerika Latina na Karayibe niho intumbiri inkongoro nanjye nateraniye nateraniye kuko Yesu yaravuze ngo intumbiri niho n'inkongoro zose zigomba guteranira rero amakuru naye mensi y'abantu bategereje ari ku isi ari burengerazuba azava iburengerazuba amaze kuzamura umugeni asubire muri Isirayeli ajye gukura muri Yakobo kutubaha Imana kuri uyu munsi wanyu azajya muri Isirayeli ajye gukura muri Yakobo kutubaha Imana amaze gutegura itorero rigomba kuzamurwa mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama tuzamaramo imyaka itatu n'igice nabyo abantu ntibabizi bibabwira none babimenye tuzajya mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama tuzamaramo imyaka itatu n'igice tugaruke hano ku isi kwima ingoma y'imyaka igihumbi isi irimo ihura n'akaga gakomeye irimo ihura n'ibisasu bya kirimbuzi irimo ihura n'ibirunga biruka birunga bigiye kurukira abantu igitangaza cyabaye uzi ko ibirunga bigiye kurukira abantu nigize mbaza umugabo umwe namanarise wa mugabo we ko wize yari umunyarwanda wize kandi usobanutse namanarise wa mugabo ko wize amashuri gizina neza samubura mfite amashuri makeya ariko mfite arampagije